Jewe n'ubundi narebye mbona ibintu by'iyi si byose Se biragihuriwe. Ubundi se batayaguye bayashyira ko nabo ko n'ubundi mbona n'abaribwa. Waya ahubwo dore Ewe. Uzi ukuntu ibi bintu biba biryoshye. Ariko noneho nabuze niyo nkora iyo, reka. Jewe si ubu reka. Apa. Niha. Se si ugutaha ukajya kurara inyuma y'imyoyo? Nyine ubwo nawe urantumuriye, urabikoze nyine, ariko ntakundi. Wabigenza ute se? Umbereye umunyakigali. Ase aho. Ariko usa Iyo winywere. Ntabwo aho ntabyakira. Abantu bafite amafaranga barakize. Ibi rwose. Ese wazanywa? Ubu nagurishije ihene, umugore arongera umugore ngo noneho ngo muri were ngo wibuke ngo nta mituweli, ubundi nta miravumba n'ibicucu Oya, n'imibirizi. Ese iriya hene mbanze nyimena amazi. Iyo mituweli- Wabimbwiye ya hene, ya yindi y'amaguru imwe ifite amaguru. Niyo nagurishije. Mereza akantu uzavuga akanurisi. Ariko oya, banza ugwize zibanze zisire, twishyure araburawuni. Zagiye Ntabwo ariko ntabwo ngiye mu kabari nyamburana, ngiye mvuze mbavu. Oya, se, subizi. Ndabizi ga, ndabizi. Izi ngizi zose tuzimaremo, bazane izindi. Se nabizi ibyo ubundi hano bagira Bazane. Iwabo bantu bari. Noneho nimba ndibugereyo shara baroga rwitsi barabaye. Marayika muriza araducyura, twebwe tukagerayo, niwe wari urari inyuma ariko wahaje. Urimo urazibirindura. Oya se, tungo tusuzuka tundi twa. Ubanza ukureshya, ariko n'igifu cyawe kingana sa. Ahubwo mpereza aho ngaho. Kwisiga, umva, somaho kabiri. Ntabwo nakwishigira ukuntu. Wapi. Aya macupa yose uyanyweye mu isaha, ko nsigaragiza nguhaye kavate nijoro, ntiwamera indi cupa ko igihe utarishize n'ubundi kwejura ntabwo karuvati n'ijana havamo irindi, wenda ukampa igice. Reka reka reka. Ndamukomeraho sha, aranga. Aya rwose mu Rwanda. Kuruvati zewe mite ndiguhereza. Ariko se ko nari nagiye mu bukwe? Ndasubira mu, reka nkwereke. Reka nkwereke, reka nkwereke, reka nkwereke, reka nkwereke. Oya, kuramo. Oya, reka. Ubwo birapfuye rero. Reka ninjire. Bivamo. Ubwo mbivu- Right. Bo noneho nanjye ndekera inzoga. Ubwo mbivuyemo. Iyo nakuguriye biragiye. Mbivuyemo. Ndatashye sha. Ndanzo zako. Ndashaka. Mubaye kugaye nka sha. Igukubise uzajya bishoka ibintu kabisa sha. Inzoga nazo zizagica, ariko rw'uyu munsi ariko ubundi sinzi uko bigomba kugera uko. Guhaga amafaranga ngo ndayanywera, ndayanywera, sibuzi mwirimbi baranywa sya kombere kuzundi. Mayinya we wegereza akazizi, Mayinya we. Da byose ntihahari n'ubuzi zapfa. Ariko uru rwawe ruzagica, nanjye nzarwica. Ariko nureho ndayirayo, nureho sha igihe bizabera. Ariko ubundi yewe Ryampaye nka rwasawayizi we Ngunda, si Ngundara? Abantu. Ryampaye nka we Ngunda. Ariko Hmm? ariko ni ibikibera. Ryampaye hakubanza ngo icyuya cy'ingona noneho ndakisira. Ariko Ryampaye. Ariko wowe ntabwo ubona ibintu byateye ku isi. Ngunda, hateye iki se kandi? Bro, amazu yose yashyiriye ruguru arimo aragenda. Bro, ntabwo ubona ibintu byateye kuri iyi si wowe wabibonye? Ku isi se hateye iki, Ngunda? Amazu yose do yose yashyiriye ruguru iriya dore. Ariko no wasaze niko Ngunda, amazu arimo agenda urayareba hehe? Ariko uzi ko mwarwaye amaso, mwabuze ubwenge, ntabwo wowe uri kubona ko amazu yose ari kujya. Ntako. Ahubwo None ibi si ugusinda, none ibi si ugusinda, ni ukurengera. Amazu yagendeye hehe ko ntayo ndi kubona? Yambaye garweza bawe. Hey. Ahubwo ndeka. Ahubwo haguruka tugende. Reka niryamire kuko niyanjye n'ubundi iransanga ahangaha. Yampaye. Ngiye. Inzu yawe iragusanga aha? None ko n'izindi ziri kugenda, urabona zari zashirayo? Yampaye. Ahubwo baba urabona ko babaza. Haguruka tugende. Inzu se zagiye uba hehe? Urarinda yawe urayikura hehe? Ariko Inzu yawe yahindutse imodoka se? Ariko mure Ganda kaguteka imitwe. Ariko murembe. Tugenda ibyo tugenda naho. Ariko Kinkubise hasi kandi ako si wowe. Fuck you.